ndicara mu rugo iwabo ndahicara kuko nagwa iwacu bambyaye meze gutya ninapfa muzakinguze nk'akarere ka Gakenke. Uku guterana amagambo no gucyocyorana kuri hagati ya Irankunda Delphine n'umugabo we Gasore, abaturage bashungereye inkwe na nari yose byabereye mu karere ka Gakenke mu murenge wa Nemba, nyuma yaho uyu mugore yigabye akaza guhiga umugabo we, bivuga ko ngo bari barabyaranye umwana wa mbere mu karere ka Karongi, ngari ku mugabo agahita azingutwa ngushye akaza kwibera mu karere ka Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda. Ibikekwa ko ngo yaba yaraje akwepcye umugore, icyemezo cyafashwe n'uyu mugore Adelphine ngo yagifashe nyuma yaho uyu mugabo yasize amuteye indinda ya kabiri, akibaza uko azabyara nta bushobozi ngo bikamubera umukoro ukomeye cyane. Mu ijwi rye umva icyifuzo cye. Uyu mugabo twageze aho turabana nyine mu ikarita ya mituweli, ngeze mu Gakenke ndamuhamagara ndamubwira ati naje iwanyu, maze kubimubwira ndamubwira titi kiranciranye anegera umumotari angeza haruguru y'iwabaza kunura anjyana mu rugo, hashije icyumweru ajya mu kazi. Kuri ubu ngubu ubuyobozi bw'umurenge buri kugerageza kuba bwabahuza, uri kubona umugabo ari kubyakira? Nagari kubyumva rwose. None se nimba avuga ko agomba gukoresha ibizamini by'abana be akabikoresha kandi ndi wacu urumva turi guhuza, nge ndi kumva yanyereka ahantu ho kuba. None se ubundi nimba mbwira ngo arankodeshereza Karongi ko afite inzu yakinguye nkayiba? Ese kuba Gasore yahisemo guhunga urugo agafumya amakigira mu karere ka Gakenke, ibi byaba byaratewe n'iki? Ku ruhande rwa Gasore umva uko abishimangira. Ni ukuvuga ngo njyewe nakoreraga ahantu naho hantu mpakoreye nzakumenya umukobwa ukora muri resitora. Ntabwo napfa guhakana umwana gutyo, kuko umwana buriya ntabwo ari umuvumo, ni umugisha. Bamwe mu baturage bavugaga ko ibi bidakwiye ariko bakirinda gufatwa amajwi n'amashusho n'itangazamakuru, byaduteye kugira imbamutima zo kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nemba, aho uyu mugabo yakambitse. Mu ijwi rye avuga ko bagiye gukurikiza itegeko riteganya kugira ngo uburenganzira bw'umwana bwubahirizwe. Murakoze rwose. Ni nk'ibi byose twirirwamo, uyu mugabo ngira ngo akora ku kibuye, uyu mukobwa yaraje ambwira ko afite uyu mwana urabona w'imyaka nk'itatine, anatwite n'inda y'uyu mugabo kandi ko babanye, ngerageza guhamagara cyakora umusore yaje, ariko amakuru nabashe kumenya ngo nuko naha ntafite undi mugore. Ubwo inama nandi kumbwira ni wa mugabo we abuja ngira abanzi babiri batatu nzongere nshaka undi mugore ahandi hantu, wabanye n'uyu nguyu ugufitiye umwana ugaragara n'undi uri mu nda, ahagira ngo ujye gushaka undi mugore wa gatatu uyongera ku bandi bagore babiri nabo usize ku gasozi. Umugabo yatsembye ngo arashaka kuzapimisha ngo ntiyize uyu mugore. Nibyo bibazo byose tubamo byo kwirwa twigisha, ariko mu byukuri numva ariyo mahitamo meza. Ndabwiye ngo niba adashaka uyu se wenda nafata uwo ngo wundi, ariko nibura agira urugo rufatika, kuko no kukibuye bizarangira naho ashatse yundi mugore wiyongera kuri aba bandi babiri, ese n'abana nayo cyangwa bashobokane. Ariko ni ikibazo kitatworoheye, ariko turwana nacyo, turakomeza tubinginge n'ibanga. Uyu mukobwa n'uyu mwana hari itegeko ribarengera, tuzamufasha tumwandikire ajye gutanga ikirego. Nibyo mujye kwambwa mufasha kuri ubu ngubu. Kubera ko umugabo yatsembye. Umugabo arabanani? Aratunani rwose. Aha kandi umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge agira inama abagabo bafite imyitwarire nk'iyi. Ubutumwa ku bagabo ni ukugira ngo birinde nk'ibyo byose, kugira umugore umwe, babiri, batatu, bose ugenda uvuga ngo simbishimiye cyangwa sinemera abana nabyaranye nabo warabanye nabo. Mu by'ukuri nifuzaga ko umuntu yajya agera gushya no mu gaciro, nta muntu waba uri umunezeza muri aba bagore babiri akabana nawe, wenda agasigara arwana n'uwo wundi agashaka ibibatunga. Ariko turashishikariza abameze gutya kugira ngo baze batugane tubafashe basezerane mu by'ukuri n'amategeko. Ku ruhande rw'uyu mugore asaba ko ikibazo cye cyakabaye cyihutishwa, ndetse n'inzego zireberera uburenganzira bw'abana zikaba zamuba hafi mu rwego rwo kugira ngo yaba uwo atwite ndetse n'uwo yabyaye bazahabwe uburenganzira kuri se. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda. Ntabwo tuyabona neza, urabona ibigega barubatse. Ni ikibazo cyo kutagira amazi meza abaturage batuye mu kagari ka Kenzo, umurenge wa Gahini, mu karere ka Kenzo bakomeje kugaragaza. Ibi bikaba mu gihe bubakiwe ibigega bagahabwa amazi mu myaka ishize, ariko uyu munsi ibi bigega bikaba bidakora, igikomeje kubagiraho ingaruka mu mibereho yabo.
ngo dore ko bamwe bavuma amazi mabi mu bishanga aho bahera basaba abayobozi ko harebwa ikibazo aya mazi bahawe afite ntibakomeze kuvoma ibi bizibo amazi nayo ashobora kumana n'ibyumwe bibi nta mazi dufite bakaje kuvoma icyumba bamwe bajyanye muri mazi abamwe sinzi inde bajyanye kare uvuga atari kibazo amazi nayo ntabwo tuyabona neza urabona ibigega barubatse kandi nibura buriya bwubatsi bw'ibigega bwatugaragarizaga yuko isaha yose tugomba kuba dufite amazi ariko nk'ubu nko kuri rubine yo haruguru hano amazi yaho ashobora kuza hagashira icyumweru wenda tuvoma tukamara bibiri tutarongera kuvoma kumva ruko bihagaze kuko ni ukuvuga wenda nko ku mazi iyo adahari urumva niba turi muri rya terambere tugomba kubyinjiramo nta kibazo nyine dufite birumvikana ariko ubwo dutangira kuvoma aya mazi y'ibishanga twese siko tuyateka abana ntabwo bamenya ngo aha hari amazi meza ibyo babonye baranywa za ndwara zikaza mu kumenya byinshi kuri iki kibazo nticyakorwa ngo gikemuke ku murongo wa telefoni umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco akaba yavuze ko harebwa uburyo gikosorwa abaturage bagakomeza kuvoma amazi meza ngo dore ko bari bayahawe yenda ibyo si no kuvuga ngo ni gitangaza kuko ikibi ni uko twaba dufite iyo gahunda ariko itarimo gushyirwa mu bikorwa ariko dufite gahunda irimo gushyirwa mu bikorwa kandi ikomeza rero ntabwo twavuga ko bitangaje kandi turimo kubona hari n'ibihinduka ibibazo birimo guhabwa amavomo ariko mu gihe gito amazi akaba arabuze bikaba bikomeje kugaragara hirya no hino muri aka karere aho abaturage bavuga ko no mu gihe bamenyesheje ubuyobozi ko ayo mavomo afite ikibazo hatihutirwa kuza kuyakora icyo bafata nko kwirengagiza inshingano ku bashinzwe gukurikirana iyi migezi Frigence Mubasha Nkaya BTN TV mu murenge wa Gahini mu kagari ka Kiyenzi ho mu karere ka Kayonza umwaka urashize imirwano ikomeye ishyamiranyije ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo FRDC n'umutwe wa 2023 ugizwe n'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'abandi bintu biri imitegekere ya guverinoma y'iki gihugu bavuga ko irobanura nihe bamwe uburenganzira bungana n'ubw'abandi banyagihugu cyane biganjemo abakomoka mu burasirazuba bw'iki gihugu ni imirwano iri gusatira umujyi wa Goma ari naho hari icyicaro cya Kivu y'Amajyaruguru iyi mirwano yahereye mu misozi ya Cyanzu ubikenye bunagana Ruchuru Kicanga Isaki Mushaki n'ahandi mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo hari ingabo z'amahanga hari zoherejwe n'umuryango w'abibumbye ushinzwe amahoro ku isi hari n'izoherejwe n'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba gusa ntabwo babasha guhagarika imirwano ihanganishije impande zombi amakuru agezweho muri iyi ntambara ni ukurekura bimwe mu bice byafashwe n'inyeshyamba za M23 bigashyikirizwa ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAS mu rwego rwo gucungira abaturage umutekano kugeza amagingo ya hashize iminsi itatu ingabo z'abarundi zitagaragara mu bice zagombaga kurindamo umutekano w'abaturage ibyo benshi bakomeje kwibaza uducize ingabo zagombaga kuba zikambitsemo ni Karuba Muremure Nyamitima Nyingo Kagano Kihuri Sake na Mwesu hari amakuru avuga ko izi ingabo zatinye imitwe y'inyeshyamba nubwo nta rwego ururaya tangaza benshi bakomeje kwibaza gahunda izi ingabo za M23 uzifite kuko zikomeje kurekura bimwe mu bice zafashe ibyo umuvugizi wawo wungirije Kanizius Munyarugero asobanura avuga ko bari kubahiriza imyanzuro ya Nairobi na Rwanda biramutse bikozwe bityo twebwe twaba twubahirije ibyo dusabwa n'imiryango mpuzamahanga ndetse no kuzuza imyanzuro yabaye ubwira kabiri Rwanda ndetse n'iya Nairobi kubahiriza inshingano rero ntabwo bibuza abica amasezerano bayareba nkana Canisius yongeraho kwiza ingabo z'abarundi mu gihe zitazajya mu bice zagombaga kuba zaragiyemo abarwanyi ba M23 bazadusubiramo nta yandi mananiza ubundi niba koko izo mpungenge bazifite bariya bantu natwe ntabwo tuba tubakenguruka n'agatsinda namwe murazirebera iyo ubona guverinoma nzima guverinoma en exercice yatowe yihangana zigafatanya n'imitwe y'iterabwoba nka FDL RDF urumva ko ni igitangaza cyabaye hambere muri Congo ku isi nta handi byaba niba byemejwe n'akanama karu niko FDLR ari umutwe w'iterabwoba kugira ngo guverinoma yatowe ufatanye n'uwo mutwe w'iterabwoba ni ibindi bindi ntawabyumva ibyo si ngiye kurengera ngo mvuge ibidakwiye kuvugwa ariko ntabwo ariko bikwishe
neza cyane rwose. Ibyo byo bizahangombwa kuko nibakomeza ibikorwa byabo by'ubugizi bwa nabi ntabwo tuzarebera. Twahamagaye umuvugizi w'igisirikare cya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru, Lieutenant Colonel Njike Kayiko, kugira ngo tumubaze ibijyanye n'iyi mirwano n'icyo bari gukora kugira ngo bumvikane n'izi nyeshyamba. Ntiyitabaga telefone, tumwandikiye n'ubutumwa ntiyabusubiza. Iyi mirwano imaze gukura abaturage mu byabo basaga 170,000. Ni mu gihe guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje kuvuga ko itazashyikirana n'umutwe wa M23. Ku bw'ibyo akaba nta cyizere ko iyi ntambara izarangira mu gihe cya vuba. Patrick Maisha, BTN TV, mu karere ka Rubavu, mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.